Ibi byari byishimo ku baforomo abaforomo kazi n'ababyaza babarizwa mu bitaro bya Kigali Sashika aho bizizaga umunsi wabahariwe ni n'umwaka kandi 2022 wahariwe abaforomo abaforomo kazi n'ababyaza ku isi mu Rwanda ukaba wizijwe mu buryo bw'ikoranabuhanga mu bitaro bya Kigali Sashika aho aba baforomo abaforomo kazi n'ababyaza bibumbiye mu mashami atandukanye bamwe bajyaga mu cyumba cyabo ubundi bagahana ibiganiro abandi bakaci kadiho bishimira ko uyu mwaka bahariwe ari nka kimwe mu bimenyetso bituma bahabwa agaciro Ibi byishimo kandi babikoze mu buryo butandukanye uretse gucinya kakadiho habayeho gukata gato ndetse banatanga ubufasha ku barwayi n'abarwaza bo mu bitaro bikuru bya Kigali Sashika babaha udupfukamunwa tugera ku gihumbi ku ruhande rwe mu impundu Rutayisire Diane uyu ni ukuriye RNM uyu muri bitaro bya Sashika akaba yagarutse kuri uyu munsi wabakariwe ndetse agaragaza icyo bishimiye n'imbogamizi ku barwayi twabigishije kuko twaje gusanga ikibazo gihari no kwambara maski hari uwambara maski akayikuramo uwambara maski akayikoraho uyu munsi twarijije tubigisha uburyo bambara maski tunagira nabo duha maski nk'abarwaza baza batugana kuko hari ababa bataheruka hanze hari n'abatishoboye twabashije kugezaho maski dukangurira abantu kwambara maski message natanga no gukomeza kubyira abo dusangiye umwuga gukomeza gushikamira ku mwuga kuzuza intego zawo kandi noneho ko uyu mwaka watugenewe ari wo mwaka none wagaragaye ko tugomba gukoramo cyane ubwo abo dusangiye umwuga nta kwinuba nibareke tujye ku rugamba turwane n'icyorezo cya COVID-19 Mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru perezida wa RNM uyu ari rwo rugaga rw'abaforomo abaforomo kazi n'ababyaza mu Rwanda Bwana Andre Gitembagara yavuze ko intambwe imaze guterwa ari ndende avuga ko nanone imbogamizi nazari nyinshi ariko kandi anagaruka ku kibazo kijyanye no kuba ngo bataba mu myanya ifata ibyemezo aho yifuza ko ngo bakabonye kubona umwanya mu kubwa ngo bavugira mu nteko ishinga amategeko ndetse no muri ministeri y'ubuzima imbogamizi ya mbere n'amasaha y'akazi ubundi itegeko ry'umurimo rivuga ko umukozi mu Rwanda akora amasaha 45 ariko uzasanga abaforomo n'ababyaza bakora amasaha 66 urumva already ni stress ikindi imbogamizi nyine ni working conditions muri rusangi umushahara ni mutoya n'izindi advantages zijyanye n'akazi nazo gasanga ari nkeya nko muri iminsi ya COVID-19 ho byabaye byaragoranye cyane hazamo ikibazo cya transport murabizi ko public transport zahagaze yewe n'ubu ngubu public transport nyinshi ubujye uziko ari moto kugira ngo umuforomo azabone imodoka imujyane kamugeza ahakorera ni ikibazo ubu ngubu so transport ni ikibazo salary hasi ni ikibazo ubuke bwabo butuma bakora amasaha menshi ni ikibazo mbere twari dufite ikibazo kijyanye no kuzamura imyigire ariko ubona bigenda bisa nk'aho bikemuka ariko mu by'ukuri challenges nyinshi naho ngaho ziri no kuzazamura ubumenyi cyane cyane bakiri mu kazi biraje 2020 kubitanye na COVID-19 ibyari celebration bihinduka akazi ubwo urumva mu by'ukuri byari twari kuvuga ngo tujye kwishima ahubwo nibwo twagize akazi kenshi cyane byongera stress muri ya COVID-19 murebye abantu ba mbere giraho ingaruka n'abakozi bo kwa muganga ko mu gihe abandi bavuga ati mujye mu ngo mwihishe turebe ko iki cyorezo kitajya mu bantu benshi twebwe abakozi bo kwa muganga tuba twagiye ku kazi ikibazo rero twahuye nacyo ni icyo cya transport team kuba exposed na stress no kuvuga uti nirandura ndajyana uburwayi mu rugo kubwa amahire mu gihugu cyacu na baforomo bari bandura ariko mu bindi bihugu byagiye bigaragara ko baforomo n'ababyaza bagiye bandura ari benshi ariho n'abapfuye
uretse aka muri cyashika bashoboye kwiziza uyu munsi mu ryo bw'ikoranabuhanga no hirya no hino mu bitaro bitandukanye mu gihugu byagiye bikorwa andi ngo bikabiteganije kuzakorwa kuko uyu mwaka wa 2020 wose ngo bagifitemo igihe ariko mu gihe COVID-19 ngo yaba irangiye bakaba banakomeza kwiziza uyu munsi noneho mu buryo bwo guza ibyishimo. Celestin Habirusha Maboko, BTN TV.